Aha, none n'abasore n'abahungu ngo n'abakobwa ngo bagiye kubana ngo arukuntu basabana kavanze. Eh, urabimenye. N'asuko skwaganye nyene bikarangira havuye mu mwana. Yego. Okay, igera hino. Aha, wamuhaye kavanse birangira nyine ukureho umwana. Si umwana si umugisha. Umwana ni umugisha ariko igihe ntabwo cyari cyakagera. Uko kavanse nyine ntabwo ari sawa. Nyine ni ngombwa kavanse. Oya. Yarabyemeye kuko azi ko twari twarahuye kandi muri uku kwezi n'ubundi ukwatahiwe niko nahise nyitwara nyine ndabimubwira nta gihe kinini cyari giciye. Ndetse ni n'umwana mwiza. Yego. Ubu mubanye neza cyangwa ntabwo muri kumwe? Ntabwo turi kumwe. Waramwanze? Oya, ntabwo namwanze, habuze ubushobozi bwo kubana ariko nyine nibuboneka tuzabana. Reka tusuhuze mwese mwahisemo kubana natwe, tuzere ko bumeze neza. Turi mu kahe karere? Ka Rulindo. Hano ni muri Rulindo? Umurenge? Wa Shyorongi. Ni umurenge wa Shyorongi. Ninde turi kuganira? Ni Moza Jeannette. Moza Jeannette. Uri umumama? Yego. Umwana ni uwawe? Uzi ufite imyaka ingahe? Ni uwanjye. Ufite imyaka ingahe? Ufite makumyabiri. Ufite makumyabiri? Ariko ikigaragara wabyaye ukiri muto? Ntabyaye nyiri mutoya. Byagenze bite se? Byabaye ngombwa ko nyine mbyara. Nyine rero mubyaye ngomba kumureba. Wari ukiri mu ishuri cyangwa wari warasoje kwiga? Nari nararangije mu wa gatandatu pirimeri. Ariko ubwo wari ugiye gutangira segonderi? Nari ngiye gutangira segonderi nuko habaye ubushobozi bukeya. Ntabwo uri wakayizi? Ntabwo nayizi. Ubu se byagenze gute kugira ngo agufatishe? Kuko abakobwa b'inaha ndabizi ngo muba mukaze. Nyine umuhungu twarakundanye, dukundana igihe kinini, noneho rero birangira aneye ndabigenda gutyo. Mwari mumaze nk'igihe kingana iki? Nk'umwaka. Umwaka mukundana? Ubwo se bwari ubwa mbere cyangwa mwajyaga musogongeraho? Bwari ubwa mbere. Bwari ubwa mbere? Yego. Ubu se byagenze bite? Mbwira agasitori nyine tuwenda naramusuye cyangwa se yanjyanye ahantu nyine. Yaransohokanye nyine. Egera hino tugira. Yaransohokanye ubwo nyine turahura ngenda. Yari umunyamujyi se? Oya. Ni umuturanyi w'iwacu. Yari umusore nawe? Yego. Ngaho mbwira ukuntu byagiye ukimara kumenya ko yaguteye inda. Numbeshye. Nariyakiye nyine numvise ari ibintu bingoye ariko nyine nta kundi nari kubigenza, narihanganye mbitwara uko nabibonye. Yego. Ngaho mbwira rero, warabimenye urangije, ninde watekereje kubibwira bwa mbere ukimara kubimenya? Ni umubyeyi wanjye. Ushobora kuba weho na mama wawe hari ukuntu bimeze cyane koko? Oya, ni mama. Yego. Ujya kubyemba iki? Nyine yarambwiye ati wabikoze gute, ibyo bintu ni byiza, ibyo bintu ni bibi, ntabwo wakagombye kubikora iki gihe. Nyine aranyiyama mu buryo bushobotse ariko nyine kwa kubyeyi byarabaye nta kundi twari kubigenza. Yego. Aha, uwaguteye inda nawe watekereje kubimubwira? Yego. Ukimara kubimubwira byagenze gute? Yarabyemeye? Yarabyemeye. Yarabyemeye? Yego. Ntangize ngo arakubwira ati dutera inda ku wa kane kandi twabikoze ku wa kabiri. Oya. Yarabyemeye kuko azi ko twari twarahuye kandi muri uku kwezi n'ubundi ukwatahiwe niko nahise nyitwara nyine ndabimubwira nta gihe kinini cyari giciye. Ndetse ni n'umwana mwiza. Yego. Ubu mubanye neza cyangwa ntabwo muri kumwe? Ntabwo turi kumwe. Byagenze bite? Waramwanze? Oya, ntabwo namwanze, habuze ubushobozi bwo kubana ariko nyine nibuboneka tuzabana. Ariko nibura ajya yibuka umwana akamusura akamureba akamubaza amakuru? Yego. Hanyuma rero ubwo reka duhite tujye no ku kantu kitwa gutanga avance, urakazi se? Ntabwo nkazi. Ubuse nk'ubu ugiye kugura akantu nyine nk'akavoka, uraba bagusatiraho ukabanza ukumva nyine uko kameze.
Aha, none n'abasore n'abahungu ngo n'abakobwa ngo bagiye kubana ngo arukuntu basabana kavanze. Eh, urabimenye. N'ese ko twagabanye nyine bikarangira havuye mu mwana. Yego. Okay, egera hino. Aha, wamuhaye kavanze birangira nyine ukureho umwana. Ese umwana si umugisha? Umwana ni umugisha ariko igihe ntabwo cyari cyakagera. Uko kavansi nyine ntabwo ari sawa nyine ni ngombwa kavansi ariko ku myaka nari mfite ntabwo byari byo ariko kavansi ko ni ngombwa ukuze nyine ni ngombwa ariko kantu niko rati ngiye hari ukuntu mba numva ahubwo hari umuntu mugiye kubana ntiwabanze ugafata kavansi nyine ikagira n'ubundi Hoye ngo byararangiye azategereza tubanze tubane Ariko ubonye ndi muntu eh uracyakunda wawe ndise cyangwa ahiyaziye n'undi muntu Oya ndacyakunda wawe undi Eh muracyakunda nyukuntu Gusigaje kuzana inkwano Yego nicyo gisigaye Umere yaravuze ati ntiwafana nje watamereje inkwano n'iki n'iki Ntabwo mbizi nimba ariko yatekereje ariko nibyo bitahiye Nibyo bisigaye. Ariko urukundo rwo ruracyahari. Ni iki wagendeyemo uhitamo uwo muntu kujya mukundana? Uwo muntu nyine twahuye ari undi mukobwa nawe ari umusore. Noneho turakundana mbona agira umutima mwiza. Ubwo nyine mbona umutima wanjye umwishimiye dukundana gutyo. Ntabwo urebye ukuntu ari ibogari nyine oya ntabwo ari ibogari ntabwo ari ibogari ntabwo abyibushye cyane kandi nta nubwo nanutse nyine araringaniye kandi uramwishimira wumva bikunyuze ubutumwa waha abakobwa by'umwihariko batanga avanse batari bagera cya gihe ese ubundi gihe wavuze ni iki igihe navuze ni imyaka nyine uri umuntu utarajya nk'imyaka 21 abakiri umwana ubona agakwiye kuvansura oya akwiye kubanza agakura ubwo rero nk'urubyiruko nkanjye nari nyirurimo nabagira inama yo kubanza bakitonda bagakura ibintu byo gukurikira ingeso z'abahungu ntabwo ari nziza n'abakobwa barazigira nyine nabo barazigira ariko bagomba kumenya ubwenge abandi bagomba kumenya ubwenge abakobwa cyane cyane abahungu se bo babibigura aya abahungu se kari ryo babishakira n'ubundi ako ni abakobwa ngo babyishakira hari no watubwiye ejo bundi ati ngiye hari umuntu merutse guha bibiri kugira ngo ndongore ubwongo nyine ubwo sinzi ukuntu aba bitekereza ariko nama namugira ibyo bintu yabireka hanyuma noneho ubutumwa uraha abasore hari abasore baryamana n'abakobwa bamara kubatera inda bakabihakana abo nabo bahuta yamara kumutera inda akamureka akavuga ati ntabwo ari njye witera gusa ariko mana icyo gihe nyine abamuhemukiye ariko inama namugira n'ubundi aba yagiye kubikora yabitekereje aba azi yuko ibizavamo agomba kubyakira ubwo rero umwana n'ubundi aba ari uwe ntabwo aba agomba kumuhakana agomba kumwemera niyo nama namugira murakoze cyane twongeye kubaha ikaze ni umutima w'urugo uraho mukecu ni amahoro umeze neza twatubwira amazina nitwa Murekatete Beata Murekatete Beata aha turi ni muri Rulindo niba ntibeshye ariko usa n'umuntu unaniwe ushobora kuba uvuye mu kazi unaniwe nyine nzi wonye nikoreye navuye guhinga guhinga se muri iyi minsi buriya biri kuvamo ra cyangwa izuba ryabaye ryinshi cyangwa ni imvura iriho nyinshi imvura iri gutuma bigenda nabi hano rero ni kuri mutima w'urugo yica nitwa mutima w'urugo tuganiza abana urubyiruko abashatse kugira ngo turebe ko twakuba ku muryango mwiza utekanye niyo mpamvu natwe nawe twifuje kuganira nawe nizere ko utaratubera ibamwe hanyuma muri iyi minsi hari ikibazo cy'abana batoya bari guterwa amada atateguwe iki kibazo sinzi niba namwe mubona muri aka gace kanyu cy'abakirimo
turakibona kirimo ubona biterwa n'iki ntuzarigiye ari ubukene ubukene bushobora gutuma umwana ategute gutugungura nyine urabona umwana igihe abona undi mwana wenda ari umwana w'umukire noneho akabona nda yambaye neza ararya neza akabona nyine asa neza noneho yahura n'umusore yamubwira ati ndaguhaka iyi uriya ni uwanjye ati ndaguhaka noneho umwana akabona yuko ari byiza akamushuka gutyo noneho nuko akaba mutinda gutyo ubukene bushobora kugira uruhare muri iki ubukene buri gutuma abana batwara amata ari batoya ariko ngo hari n'ingeso ngo hari n'abandi bagira ingeso nyine hari n'abana b'abakire nabo bafite ingeso kandi niwe bafite ibiryo kubera ingeso nyine isanzwe nyine ubwo aba yarazanye ntako ibyinshi ni ubukene abarebye abenshi babyara ni ubukene hari n'akandi kabazo rero nanone nabonye kugarije umuryango kandi mbona ni akabazo gakomeye ngo izinda hari igihe zituruka kuri avansi oya ntabwo ari vansi nyine vansi kuvuga ngo ni vansi nyine amukunda ati nzaguhaka cyangwa nzagukunda gutya nzagukorera iki nyine akamushuka nyine wenda aba ari n'umwana wenda n'umuhungu wenda ari mukuru ubwo cyangwa n'umuntu w'umugabo ubwo nyine hakaba mushutse gutya hakayitwara ataranabizi nyine wenda nabikoze na bwa mbere gutyo nyine agahisanga niyihe nama waha abakobwa ntabwo mwese wabagira inama uti umwana azi ko kwa mushobora kumuhana ntabyumve cyangwa yanabyumva wenda akumva yuko uri kumushuka yakumva yuko wenda niba yari muheye iyo telefoni yari mu mwe wenda izo nkweto cyangwa iyo jipo wenda akabona wowe utayimuha akavuga ati reka ze ngewe wenda ngende ku ngufu akagenda ukikorera wese wamugira uti ubona ingaruka ziri muri ibi bintu ingaruka zirahari ingaruka zari nkurira uriya yabyaye ari mutoya kandi njye umurera kandi tujya duciye inshuro ubu ureba iyo saa tuba twagendeye ubwo byose ni njye biba bireba n'umugabo we nta bufasha afite ubwo ni njye umufasha